Niriwe neza mwese abakunzi bo guteka bahaye ikaze uyu munsi. Aya mandazi noneho reka twita amandazi yo muri vakansi. Umwana niba ari muri vakansi, ushakire impamvu yo kubura amata, amagi, isukari, mukorere aya mandazi arimo imineke. Araryoha, arora kuyakora kandi arasaba ibikoresho bike cyane. Ari byo ngiye kwereka uburyo wategura wibereye mu rugo ikaze. Yemwewe, genda ho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Bimwe rero mu bikoresho dukenera, turakenera imineke bishobotse, ukaribona ya mineke yahiye nyine gasaya iba myiza cyane kuko igiramo isukari nyinshi. Tugakenera amazi, amazi n'akazuyaze, tukenere amavuta, turakenera umusemburo, dukenere bicarbonate cyangwa se baking soda, dukenere ifarini. Urabona ko ari ibintu bitagoye rwose. Udafite no bicarbonate wakoreshamo umunyu ariko mukeye. Tugiye rero gutangira dutegure aya mandazi yacu y'imineke. Rero na mbere tugiye kubanza dutegure umusemburo ari nawo witwa yeast. Turatubaza ngo ni uwuhe musemburo. Yeast turakoreshamo utuyiko tubiri dutoye. Aya mazi ni akazuyaza ashyushyemo gakeya. Turayongeramo ni agakombe kamwe. Hanyuma umusemburo tuba tuwushyize ku ruhande, dupfundikire dushyire ku ruhande. Hanyuma rero tugiye noneho gutegura imineke. Turayitonora, dushyire ku isahani ku ruhande. Turakoreshamo imineke ine, ishobora kuba myinshi bitewe n'abantu ugiye gutegura uko bangana, kuko rwose nta sukari yindi turi bushyiremo, turifashisha iyi sukari iba mu muneke. Iyo dukurikizaho rero imineke yacu, turayinomba inoge ubone ko rwose imeze nk'aho iseye. Turakoresha ifoke, ariko uramutse ufite ikindi kintu cyakwihuta ku kuyinomba wagikoresha, kugira ngo urebe kuko wifitiye n'ifoke umuneke wawe unomba ukanoga. Urabona ko imineke yacu hano yanoze. Tugiye rero gukurikizaho gutegura ifarini. Turayiyungurura kuko imaze iminsi, hari igihe haba harimo utuntu tw'utubumbe. Turakoresha udukombe dutatu tw'ifarini.
tubiri usigaje gushyiramo akandi kamwe. Ifarini tugiye kongeramo ya baking powder akayiko baking soda agace k'akayiko tugiye hehera yanyihije gakoresha gakeye ni gake kuko ugize nyinshi byasharira. Hanyuma rero niturangiza turashyiramo amavuta n'ibiyiko bibiri binini kongeremo ya mineke tutangire tuvange. Uruvange rwa ruvange rwacu farini imineke amavuta n'aka baking soda twizera ko muri kugenda mukurikira ko turi kugenda tugera kuri ya mandazi yacu tugiye kongeramo ya mazi twasize ku ruhande arimo umusemburo ubona ko baba wakoze iyo wakoze hasaho tuno tuntu tumeze nk'udufuro cyangwa se ni ukubyimba ongeramo make make ukavanga paka yose tuyamariyemo tuvange rero uru ruvange rwacu noneho tuba dusigaje kurunoza neza. Uburyo rwose ubona ko rinoze neza cyane kugira gutya rero njyewe akoresha intoki kugira ngo binoze neza nizere ko uruvange narunogeje nituvuta nshyize ku ntoki nyongere gutya ngiye kuyipfundikira dutegereze nibura iminota 30 yes hano rero ya minota iba ishize turongera n'ubundi pake yacu iba yoroshye neza ubona noneho kuyivanga bitagoye yegeranye muri ubu buryo
rero tumaze kongera gukonda gato tugatangira tugashyiramo amavuta y'ubutekamo y'amandazi yacu. Iyo yamaze gushya ushyira agasahani karimo amazi ku ruhande, hanyuma ukagenda ufata bya rindazi ukoresheje ikiyiko. Ikiyiko gikoza mu mazi kugira ngo yafata yifu turikura kuri cya kiyiko kinini muri ubu buryo. Ni uburyo bumwe kimwe n'uko ushobora gukoresha intoki ukagenda uyora ipate ushyira mu mavuta. Urategereza amavuta akabanza agashya, iyo amaze gushya kugira ngo ataza gushirira buriya anagabanyije umuriro. Gabanya umuriro kugira ngo ataza guhita ashirira. Komeza gutya mpaka ubonye ko amandazi yuzuye ikiro agezemo. Maze kuyashyiraho kugira ngo ataza gutinina umuriro usa nk'uwongera, noneho igikurikizaho ni ukugenda uhindura impande zose ukayaha akanya rwose agashya. Amandazi kugira ngo ashye neza no mu imbere ashye bisaba ko umuriro ukomeza kugenda uwucunga, ntube mwinshi kuko ibaye mwinshi akwereka ko inyuma ahiye nyamara imbere atarashya. Genda ucungana n'umuriro rero.
hanyuma rero iyo ubonye amaze guhindura ibara gutya ikigaragaza ko amandazi yacu yahiye turakurikizaho kuyarura ubona ukuntu asa neza muri kubibona ariko iki gipfayine rwose n'imineke biroroshye kwikorera irindazi rimeze gutya riryoshye riryoheye ijisho tugashyiramo n'ayandi hano rwose nta kigoye kiba kirimo kubikora gutyo ubona ko ari ukuyora ushyiramo uyora ushyiramo n'umwana hano yabikora uramutse nta mwanya ufite wasigaga nabwiye kubigenza gutyo bigenze gutya ntabwo bigoranye aya nayo arahiye ugiye kuyarura byashyize ku yandi ukomeze gutyo gutyo n'ayandi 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 kugeza byose tuyarangije bavandimwe nshuti zanjye rero amandazi yahiye arasa neza arahumura mana yanjye ubu igisigaye ni ukubereka noneho ngo riba rimeze gute n'imbere nta mata nta magi nta sukari nta capamandazi tugakora irindazi rimeze gutya ibarisi rero noneho kurebamo imbere ese biroroshye birasa neza rirahiye twagiye rero koroha byo namaze kubibona ko byoroshye n'imbere birasa neza byahiye mwabibonye biba byoroshye bimeze neza cyane byanahiye turyoherwe agasukari karinganiye ko mu mineke kereka ku bantu bakunda amasukari menshi ushobora kuyongeramo cyangwa se imineke ikaba myinshi amandazi urafite bukayarya kiriya kikaza ntakoze cyane ngo mbashimire mbifurije kugira ibihe byiza ukore sabusikarayibe niba utarayikora gushiyaringi izi video mwabantu